Ubusobanuro bw'inzozi bwacu bw'uyu munsi tugiye kugusobanurira igice cya karindwi cyangwa se tugeze ku gice cya karindwi. Mwibutse ko mu gice cyabanje twari twagusobanuriye inyinshi mu nzozi twari twagiye tubazwa n'abakunzi bacu, aho twagusobanuriye kurota uguruka cyangwa se abantu bari kuguhiga icyo bisobanura. Tujya tugusobanurira kurota uri umunyeshuri icyo bisobanura. Ibyo byose ushobora kuba wagenda ukabibona mu bice byabanje twagiye tukugezaho. Rero mu gice cyacu cya karindwi tugiye kugusobanurira inzozi zikomeye cyane twagiye dusabwa n'abakunzi bacu. Hariho kuryama maze ukarota imbwa, ushobora kurota imbwa zikumokera cyangwa se ukarota zikurya cyangwa se ukarota imbwa zikwirukankana. Ibi byose bisobanuye iki? Tugiye kubigarukaho. Usibye kuba tugiye kugusobanurira inzozi zose zerekeye no kurota imbwa, turaza kongera kugusobanurira inzozi zose zerekeye kuba warota inzoka. Abantu benshi bagiye batubwira yuko mu nzozi zitandukanye bagiye bagira, harimo aho bagiye baryama maze bakarota bisanga babona bariwe n'inzoka cyangwa se bahuye n'inzoka, cyangwa se bakarota inzoka zibirukankana, cyangwa se bakarota babona hari ahantu bahuriye n'inzoka, cyangwa bakaba barota bari kwica inzoka. Mbese ibi byose bifite ubuhe busobanuro? Ibi ngibi bikubiye mu byo twaguteguriye. Nyaboneka aha niho honyine uzasanga ubusobanuro bwose. Niba wahisemo kuzadukurikira utarakoze subscribe, ni ibintu by'agaciro gakomeye kuba ubana natwe, ariko bishatse wadutera inkunga uyu munsi ukareba munsi ahangaha handitse subscribe cyangwa se abone, ugakandaho haza n'akazugira ugakanda, ukaba ushimangiye kuzahorana natwe iteka ryose. Ubusobanuro bwacu bw'inzozi nk'uko maze kubikubwira, reka tugusobanurire inzozi zose zerekeye kurota imbwa. Hariho uzaryama ukabona imbwa zirimo zirakwirukankana. Iki gihe rero ikintu cya mbere uzamenya yuko ari ikibazo gikomeye, cyangwa se ari situation ugiye kujyamo izatuma cyangwa se izazimeze nkaho itandukanye n'ibyo utekereza. Iyi situation izagucalenjinga ndetse izabuzuyemo ibibazo n'amagorwa menshi. Niba ibintu nk'ibi ibikubayeho, nakugira inama yuko wafata iya mbere mu kwitonda, cyangwa se niba warose izi nzozi zerekeye imbwa zikwirukankana cyangwa se ukarota zikwataka, aha ukwiye kumenya yuko ukwiye kwitondera ibintu byose uri gucamo, kubera yuko biri kugaragaza yuko abantu mubana bagiye kuba bakwataka mu buryo butandukanye n'uko wabitekerezaga. Noneho hari igihe uzaryama ukabona izi mbwa noneho zakuriye bya nyabyo. Iki gihe ikintu uzagusabwa, niba usenga uzasenge, niba udasenga nabwo uzabyige, kubera yuko icyo gihe uzaba ufite ibibazo bikomeye cyane. Uzaba ufite ibintu by'imyuka mibi yakwatatse, cyangwa se icyo nakwita ngo ni spiritual attack, cyangwa se watatswe mu rwego rwa kamere yawe, cyangwa se mu rwego rw'umwuka, reka mbyite gutyo. Ni ukuvuga ko hari abadayimoni baguhagurukiye, kandi ikintu cya mbere bagambiriye ni ukugira ngo babe bagutesha ibyawe. Nyaboneka niba urose izi nzozi, witonde, ufate igihe usenge, witonde. Nyaboneka ubyereka Imana, izagufasha, ndabyizeye neza cyane. Usibye ibi kandi, imbwa nanone isobanura yuko nko mu gihe uryamye ukabona imbwa naho ziri kukumokera, zikakumokera ariko wenda ntuhure nazo cyangwa zikurye cyangwa ngo zikwirukankane, iki gihe uzamenya yuko hari imyuka y'abarozi yahagurutse ku buzima bwawe. Abarozi rero niba baguhagurukiye, nyaboneka wirinde, witonde. Icyo usabwa ni ugusenga, ukitondera inzira zose ucamo, ukitondera ibyo ukora byose, kubera yuko niba abarozi baguhagurukiye aba ari ikimenyetso kitari cyiza. Kandi nk'uko ijambo ry'Imana ribivuga ngo bana banjye nta kintu na kimwe nzakora ntababwiye. Icyo gihe rero iyo wose cyangwa se ubonye ibintu nk'ibi mu nzozi, ni umwuka w'Imana uri kugendaho ndetse ushaka kugusobanurira ibintu ugiye gucamo. Ibyerekeranye n'izi nzozi izo kurota imbwa, niba ujya usoma Bibiliya, wazasoma mu gitabo cya Yohana, cyangwa se ubutumwa bwiza bwanditsewe na Yohana ibice 10 ku murongo waho wa 10. Nibyo bifite aho bihuriye n'izi nzozi zo kuba warota imbwa. Ariko kandi nakubwiye yuko uburyo bwiza bwo kuzayitsinda ari ukuzafata akanya ugasenga, ukagereka Imana, ndetse ukayisaba yuko ikubera umurengezi. Nakubwiye yuko nk'uko maze kugusobanurira, kurota imbwa ni ukuvuga ngo harimo umwuka wo kwatakwa n'abadayimoni mu buryo utazi, hakazamo abarozi baguhagurukiye bakumere nabi. Icya gatatu hakazamo
abantu b'inshuti zawe niba urose n'ubona imbwa ziri kukomokera zigiye no kukurya, umenye yuko abantu b'inshuti zawe bagiye kukubanira mu buryo butandukanye n'uko bitekerezaga kandi uburyo buganisha ahabi. Icyo gihe rero niba urose izo nzozi, icyo usabwa no kwitonda ndetse no gusenga. Nabwo niba utazi gusenga ubyige, ariko niba ubizi ubikore cyane kubera yuko bizagufasha. Noneho nk'uko abakunzi bacu badusabye, uraryamye noneho urose inzoka. Ahangaha birota izi nzoka zaba zikurya zaba zikwirukankana, upfa kuba ubonye mu nzozi zawe ukabonamo inzoka. Niba urose inzoka, menya ko ikintu cya mbere ugomba kumenya ari uko wamaze kwatakwa n'umwuka w'abarozi. Izi nzoka rero watatswe n'umwuka w'abarozi, nicyo cya mbere. Icya kabiri, mu nshuti zawe harimo abantu bagufitiye ishyari. Icyo gihe uraryamye urose ubona inzoka ziri kukwirukankana, iki gihe za nshuti zawe ufite zirimo ziragenza imishinga yawe uri gukora, zirimo zirakugirira ishyari ku ibanga utabizi, ndetse icyo usabwa ni uko ugomba kumenya ibyo uvugana n'inshuti zawe ndetse ukamenya n'ibyo ukwiriye gukora. Aha rero nurota izi nzozi, ikintu cya mbere uzakora ni uko uzasenga ndetse ugasaba Imana yuko ikuba hafi, ugasaba Imana yuko igufata ukuboko, kuko ibi nutabikora mugenzi wanjye ndakubwiza ukuri yuko izi nshuti zawe zikwigiraho abana beza ni inzoka zigenda cyangwa se ni indyarya, barimo bagufitiye ishyari rya hatari, bo barashaka kukwataka. Usibye ibi kandi izi nzoka zishobora kugaragara ukarota ubona noneho uri kwica inzoka. Niba iyi nzoka uri kuyica, ni ukuvuga ko ba bantu b'inshuti zawe wabonaga n'undi ukabonamo wa mwuka wo kwiyororeka cyangwa se kwiyoberanya kugira ngo bakuryarye bagucacure baciye hirya no hino, icyo gihe wa mwuka uzaba wawukumbuye ndetse hazaba hari sipiriti yuko uwo mwuka uzawutsinda. Ubusobanuro bwacu bw'inzozi, iki ni igice cya 7 nk'uko nabikubwiye. Niba udukurikira kandi udukunda, udutere inkunga uyu munsi, uraza kureba hano munsi handitse subscribe cyangwa se abone, ukandeho, hari buza akazujyana kugakande, uraza kubemeje kuzahorana natwe ndetse ukomeze ugende usangiza abandi ibi biganiro. Ushobora no kutwandikira muri comment ukatubwira inzozi warose utasobanukiwe, igice cyacu gikurikiyeho tukazaza tugusobanurira izi nzozi warose nyamara utigeze usobanukirwa. Mugire amahoro ya Nyagasani, turabifuriza ko mwahaha kandi mukaronka.